Rekanongere mbahe ikaze nshuti bakunzi ba Baboneza TV rekanongere mbifurize gukomeza kugubwa neza mwebwe mudukurikira kuri Miranova Cooking Academy mwebwe mudukurikira muri mu bihugu bitandukanye mwebwe mudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu mwebwe mudukurikira kuri TikTok mwebwe mudukurikira kuri Facebook mudukurikira kuri IG Instagram haba kuzo mbuga nkoranyambaga zose za Miranova Cooking Academy aba ku mbuga nkoranyambaga za Baboneza TV mwebwe mwese mudukurikira aho muherereye hose ndabasuhuje kandi mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza nkuko murambi babwira mba mbifuriza kugira ubuzima bwiza kandi buzira umuze kubera ko ubuzima umubiri nicyo gishoro buriya kuburiho kuba uhumeka umwuka w'abazima nicyo gishoro hari abantu bibwira ko kugira igishoro ari kugira amafaranga menshi hari abantu bibwira ko kugira igishoro ari kugira amafaranga yo gutangira gukora oya igishoro cya mbere ni ubuzima igishoro cya mbere ni ukuba ubayeho neza iyo ubayeho neza iyo uhumeka umwuka mwiza iyo umeze neza abari igishoro kuko byose babigishoboka mu gihe ugihumeka umwuka w'abazima nta kidashoboka hari abantu zi barabakire uyu munsi bakaba ari abakene hari abantu zi barabakene uyu munsi akaba ari abakire ni ukuvuga ngo rero mu gihe ugihumeka byose birashoboka niyo mpamvu rero uba ugomba guharanira kubaho neza niyo mpamvu niba hari icyo ufite uyu munsi uba ugomba kugisigasira kugira ngo utakibura niyo mpamvu niba ntacyo ufite uyu munsi ugomba gushakisha kugira ngo ugire icyo ubona nuko nguko ibintu biba bimeze niba hari ubuzi wari umukire uyu munsi akaba ari umukene nuko bya bindi yagezeho atabisigasiye nuko atabibungabunze rero hari abantu benshi bahora n'ibibazo bitandukanye bitewe n'iki bitewe nuko aribo babyiteye bitewe nuko hari ababahemukiye buriya hari n'ubona wateye imbere agahita kugera ishyamba hari n'ubona wateye imbere agahita kugendaho agatangira kurwanya ibyo ukora niyo mpamvu rero muri iyi si turi mu isi y'ababi n'abeza niyo mpamvu rero turi mu isi y'abahemu niyo mpamvu rero turi mu isi y'abakunzi niyo mpamvu hari abadukunda akaba n'abatwanga niyo mpamvu rero turi mu isi y'uruvange niyo mpamvu rero tugomba kumenya uko twitwara niyo mpamvu tugomba kumenya uko twitwararika nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima bahaye ikaze abantu bari muri Oman bahaye ikaze abantu bari Kentucky bahaye ikaze abantu bari muri Canada abari muri United States abari Kampala mukunze kutwandikira muri benshi n'abaduhamagara muri Kampala abari Tanzania mwese ndabakunda cyane kandi ibyo nkora ibyo dukora mwe tubikorera kuko mudahari natwe ntacyo twaba tumaze bidutera imbaraga ndetse no gushakisha kugira ngo dukomeze tubagezeho ibyiza dukomeze tubafashe kugira ngo murusheho kugira ubuzima bwiza umuterankunga mukuru w'ikiganiro ni Sana Energy Drink kuvuga ngo Sana Energy Drink reba yirebe neza dore ni yingiye iyi niyo bita Sana Energy Drink akaba ariyo idutera inkunga kugira ngo iki kiganiro kijye kibageraho buri munsi ni ukuvuga ngo Sana Energy Drink niyo iri kutugezaho iki kiganiro kubera ko Sana Energy Drink ni energy idafite ikibazo na kimwe ni energy itarimo alcohol ni energy itarimo caffeine kubera ko hari abantu baba bafite umuvuduko cyangwa bafite ibibazo bitandukanye badakoresha ikawa iyo mvuze caffeine ni ukuvuga ngo nta kawa ibirimo mu gihe energy zindi ziba zirimo ikawa harimo acide harimo alcohol ni ukuvuga ngo rero Sana Energy Drink nta kintu na kimwe kiba kirimo kandi ikongera imbaraga umubiri ikarifreshinga ubwonko ugatekereza neza ibyo watekerezaga gukora imishinga yawe niba uri no mu kazi ugakora akazi kawe neza utekereza neza mu gihe wanyoye Sana Energy Drink tudatinze rero
agira ngo ngubwire ko twicaye hano mu busitani bwa Miranova. Miranova akaba ari ikigo kigisha guteka kinyamwuga. Iyo mvuze guteka kinyamwuga wumve ko wiga guteka ugahita ujya mu kazi. Iyo mvuze guteka kinyamwuga bivuze ko ubigira akazi, abivuze kubigira akazi. Miranova rero niho honyine ushobora kwigira guteka ukabona impamyabumenyi iguhesha akazi muri hoteli y'inyenyeri eshanu, cyangwa nawe ukitwa shefu w'igikoni, cyangwa nawe ukishingira resitora ugatangira gukorera amafaranga ukaba wakwishingira twaita bakeri ukaba wakwishingira uruganda rw'imigati ukaba watangira gukora amakeke cyangwa nawe ukaba wayikorera mu rugo iwawe. Umwana wawe yagize anniversaire, umugabo wawe yagize anniversaire, umugore wawe yagize anniversaire. Hari abantu benshi rero baba batazi ibyo bintu. Hanyuma muri Miranova Cooking Academy niho honyine ushobora kubyigira, ukiga gukora pizza, ukiga gukora biscuit. Ibyo byose rero ushobora kwiga kubikora ugahita nawe ufungura uruganda uzi ibyo ugiye gukora, kubera ko muri Miranova bigisha ku rwego mpuzamahanga. Ushaka kwiga guteka cyangwa ushaka kwiga byinshi bitandukanye muri Miranova Cooking Academy, ushobora no kujya kuri YouTube channel ya Miranova Cooking Academy, hanyuma ukigana n'abandi aho wibereye uri mu kazi cyangwa uri mu rugo iwawe, ukigira kuri YouTube channel. Hanyuma wamara kugira icyo umenya ugasaba amahugurwa y'icyumweru kimwe, y'ukwezi kumwe, bitewe n'ubumenyi ugezeho, amezi abiri, bitewe n'icyiciro wiyumvamo. Hanyuma bakagukubita ikizame, wagitsinda ugahita ubona seretifika, ugahita ubona impamyabumenyi, hanyuma nawe ukaba wahita ushakisha akazi cyangwa bakakohereza mu kazi, kubera ko Miranova ikorana n'amahoteli atandukanye aho bagenda bohereza abanyeshuri bitewe n'icyiciro kirangije kwiga, bitewe n'ibyo urangije kwiga. Ushobora kuba urangije kwiga gukora ikawa, hanyuma Miranova igahita iguhereza akazi bitewe n'uko ababarista bari gukenerwa muri iyi minsi. Muri iyi minsi rero ugomba kwiga ikintu gihita kikwinjiza ku isoko, ugahita utangira gukorera amafaranga, kandi ibintu wize mu gihe gito, amezi abiri, amezi atatu, ugahita utangira akazi. Nta bya bindi byo kuvanga uriga imyaka itanu, imyaka itandatu, oya. Ubu ngubu hagezweho kwiga ikintu gihita kikwinjiza mu kazi. Kanda subscribe cyangwa sabone kuri Baho Neza, kuri Miranova Cooking Academy, hanyuma uhite utangira kugira ubuzima bwiza. Ushobora guhamagara kuri 071 16 93 27. Niba ushaka kwiga muri Miranova Cooking Academy, niba ushaka kwiga kubaho neza, ukabonana na mujyanama w'ubuzima akakugira inama y'ukuntu ugomba kubaho neza, y'ukuntu ugomba kwivura ukoresheje ibiribwa. Hari abantu benshi baba barwaye indwara zidakira, hari abantu benshi bahora bata ku mugongo, hari abantu benshi bahora bata ku mutwe, ugasanga imirire yabo, imibereho yabo ya buri munsi hari ibitajyanye n'ubwoko bw'amaraso yabo, akaba ari byo bihora bibateza ibibazo. Rero ibyo bintu ushobora kubireba, ukaba waranyoye imiti myinshi, ya miti myinshi nayo ikakugiraho ingaruka bitewe n'uko uhora kwa muganga, ya miti myinshi rero ugasanga nayo yaguteye ibindi bibazo, uhora utaka, kandi wakagombye kumenya imirire yawe yatuma ugira ubuzima bwiza. Ibyo bintu rero abantu benshi ntago bajya babikurikirana, abantu benshi usanga batazi ubwoko bw'amaraso yabo, abantu benshi usanga batazi ibibujijwe ku bwoko bw'amaraso yabo. Abantu benshi rero mwagakwiye kumenya ibijyanye n'amaraso yanyu n'ibyo umubiri wanyu ukeneye kugira ngo muhitemo ubuzima bwiza. Tudatinze rero hari umukunzi wacu wari watwandikiye atubwira ko ahora n'ibibazo bitandukanye bitewe n'uko
ari umurozi watwaye inyenyeri ye. Hari abantu bakuroga ntupfe ahubwo ukarushya iminsi. Ni ukuvuga ngo rero iyo umurozi yatwaye inyenyeri yawe ububayeho utariho, hari ba abantu bavuga ngo bapfuye bahagaze. Kuvuga ngo rero uwo muntu akwica uhagaze ukarushya iminsi, agashimishwa no kubona uhora mu bibazo gusa, agashimishwa no kubona nta kintu ugeraho, inyenyeri yawe aba yarayitwaye. Ntuzigere waka, ntuzigere umurika habe na gatoya, ahubwo ubuzima bukakubihira ukabaho nk'utariho. Ni ukuvuga ngo rero uyu mukunzi wacu yari yatwandikiye atubwira ngo tumufashe, kubera ko yivuje ahantu henshi hatandukanye, bamuha imiti itandukanye ariko ntibyagira icyo bitanga. Hanyuma aza kujya gusenga, bamuhanurira ko inyenyeri ye yibwe. Buriya hari abantu, hari n'abantu baba bafite umwuka wo guhanura, umwuka w'ubuhanuzi. Hari abantu bahanura ibintu bya nyabyo. Hari n'abahanuzi b'ibinyoma bateye muri iyi minsi bashobora kukubeshya, ariko ujye umenya ko hari n'abahanuzi ba nyabo. Wa muhanuzi muhura mu nzira akakubwira ibyawe, mutaziranye, akakubwira ibyo ari kubona, ibyo akubonyeho, iby'umwuka w'Imana umubwiye akabikubwira. Uwo muntu ujye umenya ko ari umuhanuzi wa nyawe. Naho ba bandi baza bakakubeshya cyangwa ba bantu mwirirwana, umuntu akaza akubwira ngo agiye kuguhanurira kandi yaraperereje amakuru yawe akamenya ibyawe, uwo muntu nawe nabo barahari. Hari ababigize business, hari ababigize ubucuruzi. Ugasanga umuntu afite za maneko, ugasanga umuntu ni umupasiteri afite maneko zirwa zineka abakristu be, abakristu be kugira ngo bamenye uko ubayeho. Hari abapasiteri benshi biyita abakozi b'Imana muri iyi minsi babigize akazi, ariko ugasanga abo bapasiteri bakorana n'abakozi bo mu rugo. Buriya ni abantu mwe mufata abakozi bo mu rugo mukabajyana gusenga, mukabashyira mu madini yanyu, mujye mubyitondera. Kuvuga ngo umukozi wo mu rugo aba yaraje aje gushaka amafaranga, rero abapasiteri benshi bakoresha abakozi bo mu rugo. Kuvuga ngo wakije imodoka ugiye gusenga uri kumwe n'umukozi wo mu rugo, kuvuga ngo umukozi wo mu rugo aha raporo pasiteri ibintu byose bibera mu rugo iwawe, mujye mubyitondera. Ukuvuga ngo niba warayitukanye n'umugore, niba warayishwanye n'umugore, niba warayikubise urushyi umugore, niba umugore agukubita, niba umugore agutegeka, niba umugore mutumvikanye, niba mutameranye neza, umukozi wo mu rugo aha raporo pasiteri. Mugiye mwicaye mu rusengero mutangiye gusenga, kumva pasiteri aravuze ati wowe kanaka waraye ukubise umugore, wowe kanaka waraye utonganye n'umugabo, wowe kanaka waraye utashye bwije, wowe kanaka ntiwaraye mu rugo, uwo ni umwuka wa Satani wageze mu rugo iwawe, haguruka wihane. Utange n'ituro tugusengere uwo mwuka uveho. Ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu kenshi abapasiteri benshi babikoresha, baba bakorana n'abakozi bo mu rugo. Mujye mubimenya, njye mba mbabwira ibintu kugira ngo mumenye aho musengera, kugira ngo mumenye n'uko musenga, kugira ngo hataza n'ababashuka. Hanyuma nawe ushishoze, ushishoze niko kubaho neza. Buriya nanoneho kugira ngo ukore ibyo wakoreye ubihe abandi, ushiduke warasubiye hahandi, nabyo ntabwo ari byiza. Ibyo byose rero biba ari igihombo kuri wowe, byose biba ari igihombo ku muntu wifuza kubaho neza. Ntabwo aba agomba guhomba,
agabagomba gukorera mu gihombo. Umuntu wifuza kubaho neza abagomba guhora ari mu nyungu. Izo nyungu nizo zituma ugira ubuzima bwiza, izo nyungu nizo zituma ubaho neza. Agubukwiye kubaho neza rero agubukwiye kubaho nabi, nagubukwiye kubaho nabi, ubukwiye kubaho neza. Nicyo biba bivuze, kubaho neza no kugira ubuzima bwiza, ibyo ukora byose bikakubeshaho neza, ntibigutera agahinda cyangwa bikubabaze. Ni ukuvuga ngo rero, niba rero ufite ikibazo cy'uko inyenyeri yawe yazimye, hari umuntu wakujyanye mu bapfumu, hari umuntu wagutanzeho igitambo, inyenyeri yawe bakayizimya, ugahora uhura n'ibibazo, ugahora wangara, ukaba nta rugo umaramo kabiri, ukaba utaramye umugore, ushaka umugore mugatandukana, ukaba ushaka umugabo ntumumarane icyumweru, ukaba ntawe mukundana icyumweru, ntawe mumarana kabiri, ubukwe bugahora bupfa, ugakundana n'umuntu watangira kumubwira ibyo kubana ati nabivuyemo, ubukwe bugapfa ku munota wa nyuma. Hari abafite inzitwazo zitandukanye, kumva ngo iwacu ntago bagushimye, kumva ngo famiye zarakwanze. Ntago rero izo famiye ziba zigomba kugushakira umukunzi, ntago izo famiye ziba zigomba kugushakira uwo mukundana. Wowe ubwawe ni wowe uba ugomba gufata icyemezo, ukavuga uti uyu ni umugore wanjye, ukavuga uti uyu ni umugabo wanjye. Iyo mwakundanye Imana irabashyigikira. Imana irabashyigikira. Icyo gihe rero haba harimo ikibazo, haba harimo ikibazo cyo kwibwa inyenyeri. Hanyuma igihe watangiye kugira icyo ugeraho, wa muntu agahita yifata ba akagushyira mu icupa agapfundikira, cyangwa akagushyira ku ishyiga, bikarangira ukaguma aho ngaho ugapfira iwanyu, ugapfa ntacyo ugezeho. Dore rero uko uzabigenza mu gihe inyenyeri yawe yibwe ukayigarura. Uragenda ku mugoroba, nko mu masaa moya cyangwa saa mbiri, kuvuga ngo kuri uwo mugoroba hari agasimba kitwa inyenyeri kaba gacanye nijoro, gakunda kuba mu byatsi. Ako kanyenyeri rero uragenda ukagafata ukagafumbatiza mu kiganza cy'ibumoso, hanyuma ugafata ikibuto cya rwiziringa, ngo birumvikana uba ugomba kuba nacyo wagiteguye wakitwaje, hanyuma akanyenyeri ugafumbatiza mu kuboko kw'ibumoso. Mujye mwumva ibyo mbabwira. Hanyuma ugafata cya kibuto cya rwiziringa ukagifatisha mu kiganza cy'iburyo, hanyuma ugahumiriza, ukarambura amaboko neza ufumbatije, ugahumiriza uvuga uti ndashaka kugarura inyenyeri yanjye yibwe, wa murozi we ndakwirukanye, va mu buzima bwanjye, wa nyenyeri we garuka. Ukavuga ibyifuzo byawe uhumirije, ukarangiza iminota icumi cyangwa cumi n'itanu, ukugenda wiyumva, wumva imbaraga zigaruka muri wowe, umva ya nyenyeri yawe igaruka, urabyumva, urabyiyumvamo. Nuko nguko uzabigenza, hanyuma uhite urekura ka kanyenyeri kigurukire, ukabwira uti gendana n'umurozi, wa murozi we genda ndakwirukanye mu buzima bwanjye. Nuko nguko uzabigenza mu gihe uzaba warabuze inyenyeri yawe, nuko nguko uzabigenza kugira ngo inyenyeri yawe yongere yake, wongere ugire icyo ugeraho, wongere utunge, wongere ushake umugabo murambane musazane. Niba warazengurutse ingo nyinshi byaranze, ushake umugore murambane. Niba ushaka umugore
akahukana umugore agapfa umugore agahura n'ibibazo agasara bitewe n'iki bitewe nuko batwaye inyenyeri yawe ukabutabasha kumurika cyangwa ngo umurikire uwo mubana nuko ngo kuzabigenza murakoze cyane mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima ndabakunda cyane kandi subscribe cyangwa sabone kuri Bahoneza TV kuri Miranova Cooking Academy wige guteka tugiye kujya tubagezaho n'ibiganiro byo kwiga guteka tugiye kujya tubigisha guteka kubera ko kubaho neza no kuba wariye neza iyo wariye nabi ubaho nabi ukagira ubuzima bubi rero mwige guteka byose mubimenye kubera ko byose kugira ngo ugire ubuzima bwiza nuko ugomba kumenya ukubaho neza nagira ngo nkubwire ko twari kumwe na Sana Energy Drink nagira ngo nkubwire ko ikinyobwa kigezweho muri iyi minsi ni Sana Energy Drink niyo yonyine ishobora gutuma utekereza neza akazi kakagenda neza ibyo ukora byose mu gihe wanyoye Sana Energy Drink uba ufite ubuzima bwiza kubera ko Sana Energy Drink nta kafeyini irimo nta gazi irimo nta rukori irimo nta kintu na kimwe kirimo gishobora kwangiza ubuzima bwawe ahubwo ni uguha imbaraga umubiri wawe ugakora neza nta mavunane murakoze cyane mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima ndabakunda cyane Imana ibarinde naho ubutaha.